Igitondo cyiza none kuri mwese mudukunda kandi mudukurikira mu kiganiro cyacu Le Matin. Tubahaye ikaze kandi tubabwira ko umwami wacu Yesu Kristo ari kumwe namwe mwese. Tunabashimira ko mutugaragariza abishobora ko mudukurikira kandi kumukunda ijambo ry'Imana. Turabahaye ikaze rero mu gitondo cyacu mu kiganiro Le Matin. Jyewe ni Theogene Kayiranga, bahaye ikaze kandi mbifuriza gufashwa ijambo ry'Imana. Reka dushime Imana hanyuma dusome ijambo yaduhaye uyu munsi. Mwami mwiza, turagushima cyane kuri umwami wacu kandi dukunda. Turagushimira urukundo rwawe, ineza yawe, ubuntu tugirira dawe. Tukaba turi bazima duhumeka, nta gikuba cyacitse, nta barimo badukurikirana batwanduranyaho, nta manza dufite, nta burwayi buri hagati muri twe bo miryango iyo tuzi, uretse abarimo mu bitaro. Kandi tuzi neza ko nabo urimo ugenda ubakiza gahoro gahoro. Data, abo nabo turabasaba kugira ngo buri wese aho ari hose agire ishimwe riri ku mutima we kandi azamure icyubahiro cyawe muri byose. Kuja muri tubwira neza ngo mubibaho byose muhore mushima. Natwe imitima yacu muri gitondo iragushima, imitima yacu muri gitondo iciye bugufi yuzuye amashimwe, kuko turi amahoro, kuko nta gikuba cyacitse, kuko hagati muri twebwe hari imituzi. Ngwino natwe rero muri ijambo tugiye gusoma utwigishe, udusobanurire, dukangure kandi dushyireho umurongo w'ibyifuza ko tugenderamo mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Tubahaye ikaze nanone mu kiganiro cyacu Le Matin. Nk'uko bisanzwe turasoma ijambo rigufiya, hanyuma turitangeho komentari ntoya, hanyuma dusenge dusaba Imana imbaraga zo kurishyira mu bikorwa. Turasoma mu Gutegeka kwa kabiri, Deuteronome ibice bya 33, 33 umurongo wa 24 verse 24. Turasoma tuvuga ngo kuri Asheri aravuga ati, Asheri ahabwe umugisha w'urubyaro, ashimwe na bene se, yinike ikirenge mu mavuta ya Elayo. Ibindizo byawe bizaba ibyuma n'imiringa, kandi uko iminsi yawe ingana niko intege zawe zizangana. Aniyo magambo nifuza ko tuganira. N'amagambo Mose asabira imiryango y'Abisiraheli imigisha. Iyo yasemye ugenda ubona buri muryango wose awusabira umugisha. Aya magambo dusomye rero ni amagambo Mose yasabiye Asheri, amusabira umugisha ukomeye cyane, kuko yamusabiye umugisha w'urubyaro, amusabira umugisha wo kubyara, hanyuma kandi aramubwira ngo uzagira igikundiro hagati muri bene so, ngo uzinike ikirenge cyawe mu mavuta ya Elayo. Uzinike ikirenge cyawe mu mavuta ya Elayo, kuvuga ngo uzaba uri umuntu ukomeye hagati muri bo, kandi ngo ibihindizo byawe bizaba ibyuma n'imirindi, kuvuga ngo uzagira protection iri très puissante, uzaba ufite protection ahantu hose, umutekano wawe uzaba wuzuye, nta kizakuba mu nkokora, nta kizagukura mu mbaraga zawe, nta kizakugamburuza, ntawuza guhagurukira ngo abone amahoro. Nk'aho ariko uwo mugisha we umuntu yawusobanura none mu magambo yumvikanira buri wese. Hanyuma kandi aramubwira ngo ibihindizo byawe bizaba ibyuma n'imiringa, kandi uko iminsi yawe ingana niko intege zawe zizangana. Ayo niyo magambo Asheri yabwiwe, amagambo akomeye cyane, n'amagambo arimo imbaraga zikomeye cyane, kuko ahubwo tuhawe umugisha w'urubyaro, wahawe umugisha wo kubyara, ukunguka, ukuzukuruza. Kubera ko kubyara ni umugisha, kubyara ni umugisha ukomeye cyane. Umubyeyi wese wabyaye azi ko kubyara ari umugisha ukomeye cyane. Kubona abana bagukikije, kubona abana bawe baguwe neza, kubona abana bawe bafite ubwenge, kubona abana bawe bafite ibibatunga baguwe neza, bafite imico myiza muri rubanda, bagenda ni ishema ry'ababyeyi, kandi ibyo ngibyo barabyishimira. Bundiho no gusabira cyane abafite abana bafite imico mibi, bafite uburara, bafite ingeso mbi, kugira ngo tufatanyize mu kubasengera muri iki gitondo, kugira ngo umugisha Imana yabahaye tuzapfira ubusa, bikarangira icyo mwari mutegereje ku rubyaro rwanyu kitagezweho. Niyo mpamvu Asheri wahawe umugisha w'urubyaro. Guhabwa umugisha w'urubyaro ntagaruka kubyara gusa, ni ukuvuga ngo abana bawe bazabanya umugisha, bazabana bafite ubwenge, bazabana bafite imbaraga, bazabana bashobora gucungura umuryango, bakaba ishema ry'umuryango. Nongere nsabire kandi bafite abana bavutse bari mu bitaro,
bafite ibibazo by'uburyo butandukanye, barimo bitabwaho n'abaganga, abagore batwite bategereje kubyara, n'abandi bose bari ku rwererero bategereje iminsi masaha make kugira ngo abana babo bavuke, aho bose Uwiteka abagire neza, abahe umugisha urubyaro, abahe umugisha w'urubyaro, abiteho, abagire neza, abakomeze. Uyu mugisha ni wo Asheri yasabiwe na Mose, ndetse amusaba undi mugisha uvuga ngo na muri bene so uzaba ushimwa, no muri bene so uzagira igikundiro. Niba utishimira gukundwa na bene se, niba utishimira gukundwa n'abavandimwe, ninde wakwishimira kugira umuryango uri disintegrated, umuryango udahuye, umuryango udafataniriza hamwe, umuryango udahuza ibitekerezo, umuryango urimo amakimbirane, umuryango ureba abavandimwe bakagirana ishyari, bakagirana intonganya, bakagirana intambara zidashira, bapfa rimwe na rimwe amasambu, bapfa rimwe na rimwe icyubahiro, bapfa rimwe na rimwe byinshi by'uburyo butandukanye, mu by'ukuri bitagombye kubatandukanya. Mujya mwumva na rimwe na rimwe aho imiryango imwe n'imwe usanga bicanye, umuvandimwe yishe mugenzi we cyangwa se umwana yishe umubyeyi we, ugasanga abantu bafite imitima mibi ituma babasha gukorana ibintu bibi cyane mu miryango yabo. Abo ngabo rero niyo mpamvu nibwira ko Mose yasabye umugisha Asheri, akamusaba umugisha mwiza cyane, akamubwira ati urazahirwe mu rubyaro rwawe kandi uzagira n'igikundiro mu bavandimwe bawe. Ni umugisha rero, umugisha kugira abavandimwe babanye, bakundanye, bafataniriza hamwe, bungurana inama mu bikorwa byabo bya buri munsi, bagishanye inama mu bikorwa byabo bya buri munsi, badahangana mu migire yabo ya buri munsi, bitewe n'uko wenda buri wese umwe arusha undi ikintu runaka, abana be bigahana, aho abandi bakaba bigahana, oya, ibyo ngibyo ni ku isi imeze, ni inegalite sosiyare, ni ku isi imeze, icyaha cyatumye isi iba inegale, kandi ntabwo ari njyewe nawe tuje kubikoresha, ahubwo tugomba kwiga kubaho mu mahoro n'igihe hari difikulte, kubaho mu mahoro n'igihe hari ibibazo, kubaho mu mahoro n'igihe ibintu byose bitaringaniye, bitareshya, kuko nta gihe ibintu byose bizaringanira ngo bireshye, tukanyurwa nawe ukanyurwa kugira ngo ubuzima burusheho kuryoha. Asheri rero yasabiye umugisha ukomeye cyane, kandi uwo mugisha nawe niwo ngusabira wo nkurikiye muri iki gitondo. Ndagusabira umugisha mu rubyaro rwawe, ndagusabira umugisha mu bavandimwe, imiryango yacu igenda isenyuka gahoro gahoro, ukabona imiryango irasenyuka, abavandimwe ntibumvikana, barimwe ntibafataniza hamwe, ababyeyi ntibakundana n'abana babo nk'uko bimeze, abana ntibakunda ababyeyi babo nuko uko bimeze, harimo inzangano, harimo amatiku, harimo amakimbirane adashira, hanyuma ibyo bigatuma imiryango idashobora gutera imbere ngo igende neza, abana bagakurira mu miryango itabakunda, bakagira ibikomere bikomeye cyane, bigatuma bajya mu biyobyabwenge, bagatuma bajya mu nzoga, bagatuma bajya mu buraya, bigatuma bajya mu matabi, mu rumogi n'ibindi byose bituma bagenda biyangiza, bakaba ibirara, kandi bagombye kubaho nabo bakazagira umumaro imiryango yabo, bakagira umumaro igihugu, ariko nabo bakigirira umumaro bo ubwabo. Niyo mpamvu uyu munsi muri iki gitondo numvise nifuza gusoma n'amagambo avuga ngo reka dusabiye Imana kugira ngo iduhe umugisha mu rubyaro rwacu, iduhe umugisha mu rubyaro rwacu, abana bacu bagire ubwenge cyane, bagire umumaro, bagire igikundiro muri sosiyete, bagire ishema ry'uko barije mu miryango myiza, hanyuma nabo bagire ishema ryo kurera abana bazabyara, bakabarerera mu miryango. Umugisha ni wo Mose yasabiye Asheri, amubwira ngo yinike ikirenge mu mavuta yera, no kuvuga ngo urobanurire uwo murimo mwiza wo kuba mu bavandimwe bawe muri kominote, uri uw'igikundiro kandi ufatwa nk'umuyobozi ushoboye w'icyitegererezo. Ibirenge byawe byinikwe mu mavuta yerayo, kandi ngo ibintuzo byawe bizaba ibyuma n'imiringa, ni ukuvuga ibihindizo uvuga ngo protection, protection autour de toi, cyangwa se uburinzi bukuriho buzaba bukomeye cyane, n'ibihindizo by'ibyuma n'imiringa. Umunsi muri iki gitondo nawe nkurikiye ndagusabira kugira ngo Uwiteka aguhe iyo protection, akurinde. Ibiduhiga ni byinshi by'uburyo butandukanye bishaka kudukura mu rukundo rw'Imana, bishaka kudutera ipfunwe, bishaka gutuma dushayisha, hanyuma tukajya mu bidafite umumaro, abantu bakavuga ngo awa, ariko dusaba Imana kugira ngo iduhe protection yayo, iduhe urukundo rwayo, iduhe kunyurwa, iduhe kujya duciye bugufi, kugira ngo n'abandi bashakisha akantu kabi kabi kuri twebwe bakarebe bakabure, kubera ko Uwiteka yatanze ingabo nyinshi zikadusaroundinga cyangwa se zikatuzenguruka, zikaduha protection yose ikeneye kugira ngo tubeho twidegembya, kandi tubeho dufite amahoro n'umunezero dukeneye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Hanyuma rero ibihindizo by'ibyuma biba ari byo bikuzenguruka, ibihindizo by'imiringa byo bikuzenguruka, haba ari mu buryo bw'umwuka, haba no mu buryo bw'umubiri,
Uwiteka Imana ibaturinde abagizi ba nabi bategera abantu mu nzira bakabagirana nabi bakabica, basanga abantu mu ngo bakabagira nabi bakabacuza utwabo, abagizi ba nabi bambura abantu, bacuza abantu, abagizi ba nabi bavuga nabi, abagizi ba nabi bakwenderanyaho, abagizi ba nabi batuma ugiye udatekanye. Kandi mu buryo bw'umwuka Imana iguhe protection, iguhe kwirinda, iguhe gushayisha, iguhe kutarundumura mu bikoze isoni bikagahisha izina ry'Uwiteka Imana. Uwiteka aguhe protection yo mu buryo bwombi, mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Kandi umugisha usoza muri iki gice ni umugisha ukomeye cyane, ubwo uravuga ngo kandi uko iminsi yawe ingana niko intege zawe zizanga. Uravuga ati uko iminsi yawe ingana niko intege zawe zagira gute zizanga. Kuvuga ngo ntabwo uzigera ucika intege kubera imyaka yawe yabaye myinshi. Uko ugenda ugwiza imyaka 40, 50, 60, 80, niko ngo intege zawe zizakomeza kungana, ntabwo zizagabanuka. Haleluya. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, ni umugisha ukomeye cyane. Kuko ni umugisha uvuga ngo ntabwo uzacika intege ngo urware, ngo ucike intege, hanyuma usaze, usigare wa muntu wazonzwe, utanywa isukari, utarya amavuta, utagira gute, ngo uzakomeza ugire imbaraga uko iminsi yawe ingana, niko n'intege zawe zagira gute zizangana. Nawe rero nkurikiye muri iki gitondo, ndagusabira kugira ngo intege zawe zikomeze zigwire. Imana ikurinde uburwayi, ikurinde ikintu cyaguteza bino birwara byateye bya diyabete, birwara binini bidakira, imivuduko y'amaraso, za kanseri n'ibindi byose. Imana iguhe imbaraga kugira ngo iminsi yawe uko ingana nk'uko yayiguhaye uzakomeze ufite izo mbaraga zingana n'imyaka Imana yagize gute yaguhaye. Imana iguhe umugisha wo kubaho ubuzima bwiza, iguhe igikundiro, ikurinde iyo mivuduko y'amaraso, ikurinde izo diyabete, ikurinde izo za kanseri, izo mpyiko, izo bihaha, ibyo bihaha, iyo mitima n'ibindi birwara byose bishegesha abantu, bigatuma basa nkaho imbaraga zabo z'umubiri zicitse burundu burundu burundu. Umwami wacu Yesu Kristo rero abagire neza, abiteho kandi abamunezero w'ubuzima, kugira ngo murusheho kumukunda no kumukorera. Uyu mugisha dusomye wahawe Asheri uyu munsi, mwebwe musabira muri iki gitondo, mwebwe bamurikiye kugira ngo Uwiteka abahe igikundiro cye, abahe umugisha mu rubyaro, abahe umugisha mu baturanyi, protection y'Imana ibabeho mu buryo bwombi, kandi ibahe n'iminsi myiza yo kurama mufite ubuzima bwiza butarimo ibibarushya by'ubuzima tuzi twese. Aho niho nifuza gusoreza, kandi mbabwira ngo iyo migisha nk'uko tuyisabye muri iki gitondo ibomeho mwebwe n'urubyaro rwanyu. Reka dusenge. Mwami mwiza, turagushima cyane muri iki gitondo cy'umugisha uduhaye, turagushimira urukundo rwawe, turagushimira ineza, turagushimira ko twitwa iminsi yo kubaho kwacu yose mu ruhande rwacu. Kandi turagushimira ko muri iki gitondo cy'umugisha wongeye kutubwira ko uduha umugisha mu rubyaro. Ndasabira cyane abari kwa muganga bategereje abana kugira ngo ubane nabo, babyare neza. Abari mu bitaro barwaje abana, ubagirire neza kandi ubakize mu izina rya Yesu Kristo. Babe bazima. Turasengera cyane famiye Ndizihiwe iri mu bitaro muri Faisal kugira ngo abo ngabo ubagirire neza. Umwana umukize burundu, ave ku miti, abe muzima, abana be, ababyeyi be banezerwe. Kandi turagusabira cyane kugira ngo ukomeze gutanga protection yawe, protection yawe ku bantu bawe, ubarinde mu buryo bwose, ubarinde impanuka, ubarinde mu miryango, ubarinde ubujuru, ubarinde byose byatuma bahungabana, imibiri yawe igahungabanywa n'ubugizi bwa nabi ku buryo bwose butandukanye. Kandi turagusaba kugira ngo ukomeze kuduhera umugisha mu buzima bwacu bwa buri munsi, uturinde uburwayi n'ibindi byose byatuma ducika intege, tubashe gukora umurimo wawe uko bukeye n'uko bwije. Gendane natwe rero imitima yacu yifuza byose urabizi, kandi imigisha yawe yo mu buryo bw'Imana yose tugenda tuyibona iza ku buzima bwacu. Duciye bugufi rero, dushyize hejuru icyubahiro cyawe kugira ngo ushyirwe hejuru, kandi ukomeze kudufata ukuboko mu ntege nke zacu kugira ngo tudasubira inyuma, tukagayisha izina ryawe. Gendane natwe rero muri uyu munsi bw'umunezero w'ubuzima, turi gukora neza inshingano waduhaye, kandi bituruka mu bushake bwa byose biduhera ubuntu mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Tubaye rero ikaze n'ubundi byo muri kiganiro muryoherwe nacyo, kandi nkuko bisanzwe mushobora kugisharinga ku buryo butandukanye mubikora, harimo abo njya mbona bo babikora. Imana ibamugisha ku mastati yanyu, ku ma Instagram, ku ma Facebook n'andi hose mwashobora gushyira ubutumwa bwiza mwabikora. Kandi mbashimira comments mutanga, nandabasaba ngo
abatarakora subscribe kugira ngo bajye abona izi message tukimara kuza uploadinga. Mubikore munezerewe, mubikore muguwe neza kugira ngo twese hamwe dufatanize hamwe kuvuga ubutumwa bwiza. Yesu abanezeze, abaha umugisha, kandi ikime cy'imigisha ye kibomeho none iteka ryose. Amen, amen. Mugire umunsi mwiza. Bye bye.